Amina. Turagushimiye Yezu mwiza ko wemeye kudusanga uyu munsi, ukadusanganiza urukundo n'impuhwe byawe. Turabigushimiye, tuguha amashyi n'impundu. Turagushimiye ko icyatumanuka mu ijuru ari twebwe abantu. Shimirwa Yezu. Shimirwa kuko uyu munsi wemeye kubana natwe tutabikwiriye. Shimirwa Yezu. Turagushimiye twabari hano, tugushimiye hamwe n'ababyifuje ntibabishobore. Turagushimira abari kuture hamwe n'abari dukurikiye hirya no hino ku abarwaye igicuri, kiza uburwayi bunyuranye bw'igicuri. Abarwaye igicuri, kiza uburwayi bunyuranye bw'igicuri Nyagasani. Ari igicuri gituruka ku buzima busanzwe, ari n'igicuri gituruka kuri roho mbi, ugikize Nyagasani. Hari ababara umutwe w'uruhande rumwe, ukize Nyagasani. Kiza abafite ikibazo cyo gupfuka umusatsi. Hari ibituruka ku burwayi, barwaye za kanseri, kiza kanseri kandi wongere ubasubize umusatsi. Hari abaterwa na roho mbi zikaza kubatwara umusatsi ku mutwe. Yezu bari hano, bagirire impuhwe kandi ubakize. Kiza uburwayi bunyuranye bw'amatwi Yezu. Hari amatwi yamaze kuziba burundu, hari abavutse ari ibipfamatwi, hari abafite ikibazo cy'injereri mu matwi, abumva ingoma, ababira amashyira mu matwi, n'ubundi burwayi bunyuranye bw'amatwi, bwose turabukweretse Nyagasani. Ukize uburwayi bunyuranye bw'amatwi, uri umukiza Yezu. Kiza uburwayi bunyuranye bw'amaso. Hari abamaze guhuma burundu, hari abari kugenda bahuma buhoro buhoro, hari abatagishobora gusoma, nta n'ubushobozi bafite bwo kugura amarineti. Nyagasani abo bose turabakweretse. Kiza uburwayi bunyuranye bw'amaso, uri umukiza Nyagasani, uri umukiza Yezu. Kiza uburwayi bunyuranye bw'amaso Yezu mwiza. Kiza uburwayi bunyuranye bwo mu kanwa Yezu. Hari abarwaye amenyo, hari abakanja bakababara, hari abafite amenyo agenda avungagurika, bakize Nyagasani. Hari abafite amenyo agenda akuka kandi biturutse ku burwayi, abarwaye ifumbi y'amenyo uyikize Nyagasani. Hari abababara ishinya, kiza uburwayi bwo mu ishinya Nyagasani. Abari kugusaba ngo bakize uburwayi bwo mu ishinya. Hari abanuka mu kanwa, ntako batagira, baranywa fata imiti inyuranye ariko bagakomeza kugira ibibazo byo kunuka mu kanwa. Kiza uburwayi bunyuranye bwo kunuka mu kanwa. Hari abamira bakababara, kiza uburwayi bunyuranye bwo mu mihogo, bukize Nyagasani. Hari abarwaye amahumane yo mu maso, yakize Nyagasani. Yezu mwiza, Yezu kiza, Yezu w'impuhwe nyinshi, kiza uburwayi bunyuranye bwo mu mutwe. Hari abafite randevu yo kubagwa mu bwonko, bakize Nyagasani. Hari abafite ikibazo cy'amaraso yibumbiye mu bwonko, abafite ikibazo cy'imitsi y'ibikanu, hari abarwaye umwingo w'imbere, ukize Nyagasani. Ari abari hano n'abadukurikiye. Hari abarwaye umwingo w'inyuma, ukize Nyagasani. Ari abari hano n'abadukurikiye, ubakize. Hari abafite rendez-vous zo kubaga umwingo, bafite ubwoba muri aka kanya, ariko bari no kugutakambira ngo uvuge ijambo rimwe bakire, Nyagasani, maze izo rendez-vous zose zikurweho. Niwe duhanze amaso kuko uri umukiza, Yezu. Koko nta kinanira Imana, ushobora byose n'ibyacu birimo. Niyo mpamvu dufite icyizere kuri hano, uri hano, uri umukiza, wakoze ibitangaza byinshi hano ku Ibanga ry'Amahoro, wakijije abarwayi, wabohoye abari baboshye, wakijije ubumuga bunyuranye, abagenderaga mu mbago barasimbagurika. N'uyu munsi turacyaguhanze amaso. Urakoze Yezu, urakoze Yezu. Kiza kandi, Nyagasani Yezu, abaturitse imitsi yo ku bwonko, iyo mitsi ikaba iva amaraso. Bakize, Nyagasani Yezu. Ukize kandi abafite ibibyimba inyuma y'amatwi, ibyo bibyimba bikaba byarananiye abaganga. Bakize, Nyagasani. Kiza kandi ababyiringira amaso, amaso agatukura kandi amaso akabarya cyane. Bakize, Nyagasani, ayo maso. Bakize kandi abafite amashaza mu maso, Nyagasani Yezu, bakaba bahangayikishijwe n'ayo mashaza. Bakize, Nyagasani, kugira ngo ayo mashaza abave mu maso yabo. Nyagasani Yezu, kiza kandi abava amaraso mu mashinye y'amenyo. Bakize, Nyagasani. Kiza kandi ababara mu ntugu, Nyagasani Yezu. Bakize, kuko hari n'abumva bafite ibiri nk'amabuye cyangwa inyonjo aho mu bitugu. Bakize, Nyagasani. Kiza abababara mu ngingo z'amaboko, barangije guhinamirana imitsi. Bakize, Nyagasani. Hari abumva imisonga mu nkokora, Nyagasani Yezu. Bakize, Nyagasani, ugiriye impuhwe zawe. Nyagasani Yezu, hari abababara mu bisigira by'amaboko, abo bose bakiyumvamo imisonga ndetse n'ibiri nk'ibicuro bibirukankamo. Bakize, Nyagasani. Nyagasani Yezu, hari abababara mu bujana bw'ibiganza, Nyagasani Yezu, bakumva harimo nk'ibibatondagira biri nk'intondagezi. Bakize, Nyagasani. Hari ababara mu biganza, yewe Yezu. Bakize, Nyagasani, ugiriye impuhwe zawe. Hari ababara mu bikonjo by'intoki, bakumva ari nk'intozi zibagendagendamo. Bakize, Nyagasani, kuko uri umukiza. Hari abajobokamo inzara mu ntoki. Bakize, Nyagasani, maze bakize ubwo busembwa bwo kujoboka inzara mu ntoki. Yezu mwiza, kiza kandi abafite uburwayi bwo guhumeka insigane, aribwo buhema. Bakize, Nyagasani. Hari abatorera umwuka hejuru ndetse bagakoresha amapombe, ariko bikaba byaranze. Bakize, Nyagasani. Uzibure imiheha y'ibihaha, babashe kwitsa neza. Bakize, Nyagasani. Ubwo urimo utambagira, ntugire uwusiga, Yesu mwiza. Kiza kandi abarwaye umutima, Nyagasani Yezu, bumva ibihinda kandi bibomborana bakikubita hasi. Bakize, Nyagasani. Kiza indwara y'umutima, kiza indwara y'igifu, Yesu. Hari abafite igifu, igifu gitura imibi, ntubahite utabakijije. Bakize Nyagasani. Hari abafite igifu cyapfutse, Nyagasani Yesu, kiza icyo gifu cyapfutse. Yesu, bakize, ntubahite utabakijije. Hari abafite igifu gifite ibisebe, Yesu, bakize Nyagasani. Ndetse bamira ibiryo bakabara bikabatobeka cyane mu gifu, bakize Nyagasani, ntubahite utabakijije. Nyagasani Yesu, kiza kandi abarwaye imisonga. Nyagasani Yesu, ntubahite utabakijije, bakize Nyagasani. Kiza abarwaye umwijima, Nyagasani Yesu. Hari abaruka amaraso kubera umwijima, ntubahite utabakijije, bakize Nyagasani. Bakize kandi umwijima wa hépatite B, bakize Nyagasani. Baba abagore, baba abagabo, bakize Nyagasani. Baba abasore n'inkumi, bakize Nyagasani. Kiza n'abana bato barwaye uwo mwijima, bakize Nyagasani, ntubahite utabakijije. Kiza impyiko Nyagasani. Hari abarwaye impyiko y'iburyo, bakize Nyagasani. Hari abarwaye impyiko y'ibumoso, Nyagasani Yesu, ntubahite utabakijije, bakize Nyagasani. Nyagasani Yesu, kiza indwara z'amara. Nyagasani Yesu, abumva amara yaripfunditse, Nyagasani Yesu, ntubahite utabakijije. Nyagasani Yesu, tuzi ko utwumva kandi usanzwe utwumva. Abo bose bagirira impuhwe, amaze ubakize ubwo busembwa. Urakoze Yezu kutwumva. Bikore rero wiyubahishe, nk'abo ari twe aba ari wowe muri twe. Urakoze Nyagasani. Nyagasani Yesu Kristo, Umwana w'Imana nyir'ubuzima, imbere y'ubwiza bwawe haje abarwaye indwara zo mu muhogo. Yesu, ukize abarwaye imyingo bari barahawe rendez-vous yo kubagwa. Yesu mwiza, abarwaye imyingo turabagutuye. Yesu, hari abarara bakorora, abarwaye inkorora, ndetse bakanywa imiti yo kwa muganga ariko ntibigire icyo bitanga. Rero baje imbere y'ubwiza bwawe ngo bagirire impuhwe. Nyagasani Yesu, hari abarwaye indwara nanone zo ku ruhu, abarara bishimagura, abarara bumva umubiri ubarya, abo nabo turabagutuye. Abarwaye ibibyimba mu mihogo, abarwaye ibibyimba mu rubavu, abo turabagutuye. Nyagasani Yesu, utwemerere tuguture abarwaye imigongo. Hari abarwaye umugongo baribwa mu bitugu kumanuka kugera ku ruti rw'umugongo. Yesu, tugutuye abarwaye umugongo, tugusaba ko wabaramburiraho ibiganza, ukabitaho, ukabagirira impuhwe, ukabakiza. Hari abarwaye uburwayi bwo mu matako, abaribwa mu matako, abarwaye paralysie y'uruhande rumwe, paralysie y'iburyo, paralysie y'ibumoso, baryamira uruhande rumwe kugeza ubwo bukeye, badashobora guhindukira. Nyagasani Yesu, turabagutura ngo baramburireho ibiganza, biyumvemo ubuzima. Yesu mwiza, bagaragariza ikuzo ryawe. Tugutuye abarwaye uburwayi bwo mu myanya y'ibanga. Hari abajya kwihagarika bakababara, hari abajya kwihagarika bakaribwa mu gitsina. Nyagasani Yesu, abo nabo turabagutuye. Hari abajya kwituma cyane bakaribwa, abo nabo turabagutuye. Nyagasani Yesu. Uburwayi bwo mu mavi, uburwayi bwo mu mavi, Nyagasani, kiza uburwayi bwo mu mavi. Hari abantu badashobora kwicara, hari abantu badashobora no guhagarara, bahora baryamye, cyane cyane ba bandi badutumye baribwa mu mavi ndetse no mu ngingo, baribwa mu matako. Yesu mwiza, abo turabagutuye. Hari abishimagura ku kibuno, hari abishimagura mu kibuno, abo nabo turabagutuye. Hari abajya kwituma ariko bataragerayo umwanda ukaba waje. Nyagasani Yezu, abo nabo turabagutuye. Reka tugaruke ku burwayi bwo ku ruhu. Hari abantu bashatse guhindura umubiri wabo, bisiga amavuta ariko amavuta arabatwika. Nyagasani Yezu, ugira impuhwe abo bantu barebeho, kuko bashatse kwirema uko batari, ariko kubera impuhwe zawe nyinshi abo bantu barebeho. Bisize amavuta arabatwika, arabahindura, abahindura inzobe kandi bari inkara. Abo rero turabagutuye kugira ngo wongere ubareme, wongere usubiranye umubiri wabo. Nyagasani, utwemerere nanone tumanuke. Hari abantu baribwa mu mbwana, hari abantu baribwa mu mbwana ndetse no ku mirundi. Nyagasani, abo turabagutuye. Hari abantu babwiye ko amaraso yahagaze mu mitsi, amaraso adatembera neza mu mitsi. Yesu mwiza, abo nabo turabagutuye, bakaba bari bafite rendez-vous yo kubagwa. Bemerere babone ikuzo ryawe, bemerere bakubone. Nyagasani Yesu, ukize abarwayi bari ahangaha ndetse n'abadahari, barwaye mu birenge, barwaye mu birenge ndetse banyenya amashyira mu birenge ndetse batonyagurika, uruhu rwabo rugenda rutonyagurika. Ab'inzara z'amano zavuyemo nabo turabagutuye. Twumve, Nyagasani Yesu. Turagushimiye, Nyagasani Yezu, waratwihaye wese. Mu Karisitiya uduha ubuzima, mu Karisitiya ubana natwe, mu Karisitiya uduha ububasha. Turabigushimira, Nyagasani Yezu. Tugutuye abana bakanguka bikanga bakarira. Yezu, bakiza ayo marira, bakiza ubwo burwayi, ubaha ubuzima, Nyagasani Yezu. Tugutuye abarwayi barwaye indwara za roho. Wowe ureba no mu mfuruka z'umutima, wowe ureba no mu ndiba y'umutima, uza bagufitiye inyota idashira. Yezu, bamara inyota, ukomeze kubiyegereza, Nyagasani Yezu. Indwara za roho turazigutuye. Girira impuhwe abarwayi uburwayi bw'ubusambanyi bwabagize imbata. Nyagasani Yezu, babohore. Nyagasani Yezu, bakize. Nyagasani Yezu, bahe guhura nawe. Hari abaje kubera ko bagufitiye inyota. Bakize, Nyagasani Yezu. Bagirire impuhwe, Nyagasani Yezu. Tugutuye ababoshywe n'ubusambo. Yezu, bagirire impuhwe, bari kugutakambira. Tugutuye ababoshywe n'ibiyobyabwenge. Hari abagusaba kenshi ngo: "Yezu, dukure kuri iri tabi. Yezu, dukure kuri iki kiyobyabwenge." Bagirire impuhwe, Nyagasani Yezu. Bagirire neza, Nyagasani Yezu. Ubwo ni uburwayi bujyana mu, ubwo ni uburwayi bujyana mu rupfu rw'iteka. Yezu, bagirire impuhwe. Girira impuhwe abafite rendez-vous zo kubagwa. Hari abafite amarendez-vous yo kubagwa imitsi. Nyagasani Yezu, ujyane nabo. Nyagasani Yezu, bereke impuhwe zawe. Nyagasani Yezu, uri mwiza. Nyagasani, tugutuye inkozi z'amahoro. Nyagasani Yezu, izure kuko wifuriza intumwa zawe amahoro, no mu ngo nyinshi zigaragariza amahoro. Tukwereke ingo ziri gushaka, abashakanye bashaka gutandukana. Nyagasani Yezu, gira impuhwe, utange ingabire yo kubabarira mu bashakanye. Gira impuhwe, utange ingabire yo. impuhwe, duhe kugira inyota yo kugendana nawe ibihe byose, duhe kugira inyota yo kwicarana nawe, duhe kugira inyota yo kuba turi kumwe nawe hose. Yesu, dukore ku maso tubone, dukore ku matwi twumve, tuyobore ubwenge bwacu, murikira ibitekerezo byacu Yesu, murikira ibitekerezo byacu Yesu. Roho zacu tuzishyize mu maboko yawe, roho zacu turazigutuye Yesu. Yesu, Yesu, uraturuzi inyuma ya none, uraturuzi tuvuye kuri uyu musozi. Duhe guhorana inyota, duhe guhorana icyaka cyo kugumana nawe, duhe ibyishimo by'isengesho Yesu, duhe ibyishimo by'isengesho Yesu, duhe ibyishimo byo kuvuga izina ryawe Yesu, duhe kuva mu byiciro byacu, abasinzi bakure mu byicaro byo mu kabare. Nyagasani Yesu, kura abantu benshi mu kabare, kura abantu benshi ku isoko, bazane ku isoko. Yesu, Yesu, tuguture umutima w'urukundo, ubaherekeze Nyagasani Yesu, ubane nabo Nyagasani Yesu, ubarinde icyaha, ubarinde ikibi, ubane nabo Yesu, ukomeze urukundo rwabo Yesu. Utabari gushakashaka imihamagaro, bamurikire Nyagasani Yesu, bayobore. Kiliziya irashaka abihaye Imana b'intungane, ikeneye abihaye Imana b'intungane. Yobora urubyiruko, ikeneye abasaseridoti b'intungane. Yobora abasore Nyagasani Yesu, urumuri rwawe nirugere kuri buri wese, urumuri rwawe nirugere ku bwenge bwacu, urumuri rwawe nirwicare mu mitima yacu. Tugufitiye icyizere Yesu, uri hano Yesu, gumana natwe Yesu. Uko Urakoze Yesu. Gumana natwe Nyagasani, ukize abababaye bose bariho bagusaba. Hari abarwaye umwijima, ubakize Nyagasani. Hari abarwaye impyiko bari kuri dialyse, bakize Nyagasani. Ari abari hano bari kuri dialyse, ari n'abadukurikiye hirya no hino, ubakize Nyagasani. Hari ababuze urubyaro baje kugusaba Nyagasani akana. Uyu munsi wakijije uriya mubyeyi Ana wagusabye akana, amarira ye wayakiriye. Hari abari hano bagutakambira ngo nanjye mubyeyi utugirire impuhwe, baha urubyaro, nabo bakikire, umwaka utaha bazaze kugushimira. Nyagasani, tanga urubyaro, abamaze igihe gito n'abamaze igihe kinini, ubahe urubyaro. Kiza indwara za buri miti kwa muganga, kiza sida Nyagasani. Hari abagabo bari gusabira abayibateye, bakize Nyagasani. Hari abagore bayandujwe n'abagabo baba babariye, bateye intambwe yo kubabarira kuko bayibanduje, bakize, ubakize bose Nyagasani Yesu mwiza. Kiza kanseri zinyuranye, kanseri y'inkondo y'umura, kanseri yo mu maraso, kanseri y'amagufa, kanseri yo mu ruhu. Kiza kanseri zinyuranye Nyagasani, izo tuzi n'izo tutazi. Kiza kanseri z'amabere, uyirwaye mu ibere ry'ibumoso uyikize Nyagasani. Kiza kanseri yo mu ibere ry'iburyo Yesu mwiza. Hari amabere yombi yamaze gufatwa, uyakize Nyagasani Yesu ugwa neza. Kiza Nyagasani abafite ibibyimba mu nda, kiza ibibyimba byo mu nda, ibibyimba byo muri nyababyeyi bituma badashobora gusama. Hari afite rendez-vous yo kubagwa ibibyimba binyuranye, ibyo mu nda binyuranye, bikize Nyagasani. Hari abadukurikiye bafite rendez-vous zo kubagwa, bakize Nyagasani. Ufite rendez-vous yo kubagwa umugongo, mukize Nyagasani. Ufite rendez-vous yo kubagwa uburwayi bwo mu nda bw'ibibyimba, bukize Nyagasani Yezu mwiza. Hari abafite amaraso avura, bakize Nyagasani. Hari abafite uburwayi bw'ibisazi, bukize Nyagasani. Hari abagore baje gusabira abagabo babo ngo bahinduke, umva isengesho ryabo. Hari ababyeyi baje gusabira abana, bakize Nyagasani. Hari abaje gusabira amakwe, babumve Nyagasani. Hari abaje gusabira ko bafite ibibazo by'amadeni, bagiye guteza ibyabo, babuze ubwishyu. Nyagasani, baragusaba ngo bacire inzira bishyure. Yezu w'impuhwe nyinshi, bagirira impuhwe. Hari abari ufite ikibazo cyo kwiyunga nabo bafitanye ibibazo, aravuga ati: "Se ndababarira?" N'ubundi imbabazi arazarakira. Tanga ingabire yo kubabarira abantu babikuye ku mutima. Tanga ingabire yo gusaba imbabazi uyu munsi Nyagasani, abantu benshi babohoke. Yezu mwiza, Yezu w'impuhwe nyinshi, Yezu bagirire neza, bagirire neza. Hari abituma amagara, bakize Nyagasani. Hari abituma amaraso, bakize Nyagasani. Yezu mwiza, Yezu w'impuhwe nyinshi, hari aba bafite uburwayi bw'ubuhumekero, bashatse izindi nzira bahumekeramo banyujije hanze kubera ko izindi nzira zapfuye. Nyagasani, bakize abafite ikibazo cy'ikigero cy'ubuhumekero. Hari abashatse kwiyahura, banywa acide, none inyama zo mu muhogo zarabyimbye. Bakize Nyagasani, kuko basabye imbabazi, basabye penetensiya, ko bashatse kwiyaka ubuzima. Bakize Nyagasani. Yezu mwiza, hari abafite uburwayi butuma bajya muri rendez-vous buri cyumweru, bakize Nyagasani. Yezu ugwa neza, hari abafite rendez-vous zo kujya kwivuza hanze, nta bushobozi bafite, baravuga ngo niwe bahanze amaso. Nyagasani, vuga ijambo rimwe aho bari Nyagasani, ari abari hano n'abaduteze amatwi, abafite rendez-vous zo kwivuza hanze, babuze abaganga bavura uburwayi bwabo hano mu Rwanda. Ariko Yezu, uri umukiza, uri umwami w'uru Rwanda, uri umushobora byose. Tuguhanze amaso gukiza abana bawe, ukize abo wahawe, ni Abanyarwanda, ubakize aho bari hose bagutakambira, ubakize Yezu mwiza, Yezu mwiza, Yezu w'amahoro, Yezu w'impuhwe. Bagirira impuhwe Nyagasani, bagirira impuhwe Nyagasani. Kiza uburemba ku bagabo, bakize Nyagasani. Hari abagabo, hari ababigizwe n'abantu kubera kubaroga, kubera za karande zibakurikirana, bakize Nyagasani. Kiza uburemba buturuka ku mibeterere ya muntu, ubakize Nyagasani. Hari ababuze urubyaro kubera ko babigizwe n'abantu babaroze, ababazinze, ababatwaye imyambaro yabo bakayijyana mu mihango ya gipagani, ubakize Nyagasani. Kiza ibikomere binyuranye, kiza ibikomere by'urwango, bikize Nyagasani. Kiza ibikomere by'urubwa byo kubeshyerwa, babaye ibicibwa kubera kubeshyerwa, bakize Nyagasani. Kiza ibikomere binyuranye. Hari abakuyemo inda, none kwiyakira byarabananiye, basabye penetensiya, bakize Nyagasani. Kiza igikomere cyo gukuramo inda. Yezu, Yezu w'impuhwe, Yezu mwiza, kiza ibikomere binyuranye Nyagasani. Hari abanyoye imiti ibuza gusama, Yezu, none byabagizeho ingaruka, babivuyemo ariko byaranze, bagirira impuhwe Nyagasani, abo ngabo banyoye imiti yo kubuza gusama. Yezu mwiza, bafite ibikomere binyuranye, ibya roho ndetse n'iby'umubiri, bikize Nyagasani. Hari abagiye mu mihango ya gipagani, hari abeguriwe za nyabingi, bakize Nyagasani. Hari abakorewe imihango umunsi bashyingirwa batabizi, ntabwo bari bazi ibyo babakorera, babakorera imihango, uyu munsi babuze urubyaro, uyu munsi byabagizeho ingaruka ku bana bari kubyara, barabyara abana bakafatwa na roho mbi, bakize Nyagasani. Aho bari, abari hano n'abadusaba ngo tubasabire, bagirire impuhwe. Hari abajyanywe mu mihango ya gipagani, hari abaterekerewe, hari ababandishijwe, abo bose nta ruhare babigizemo, babikorewe n'ababyeyi, uyu munsi ingaruka nibo ziriho. Turabasabira Yezu, ubakureho iyo mivumo. Hari ababyeyi bavumye abana babo, none imivumo irabakurikirana. Bababwiye amagambo mabi, babatutse ibitutsi bibi, uyu munsi iyo mivumo irabakurikiranye. Ufite ijambo rimwe Nyagasani, imivumo ikabavaho. Imivumo bavumwe n'ababyeyi ikurweho mu izina ryawe Yezu. Bavumure, bakureho imivumo, bakureho icyangiro, bakureho igisebo. Abo bose bagusaba Yezu, bagirire neza. Yezu mwiza, hari abeguriwe roho mbi bakiri impinja, bakize. Hari abafite ikibazo cy'ubusinzi, basinda buri munsi, ariko ubwo businzi bukaba buturuka ku mihango ya gipagani, ubwo businzi bukaba buturuka kuri karande, ubukize Nyagasani. Hari roho mbi zituruka mu nshuti, izituruka ku busambanyi, abiyeguriye ubusambanyi, abagiye mu butindanyi, ubakize Nyagasani. Roho mbi zinjiriye mu gufata ku ngufu, mu kureba amashusho y'urukozasoni, za porno kuri za telefoni, abo bose roho mbi zikabinjiramo, bariho baragusaba. Babaswe n'ubusambanyi, babaswe n'ingeso mbi, bakize Nyagasani. Ari abari hano n'abadukurikiye, Yezu mwiza, hari ababyeyi baje gusabira abana bato bavukanye ubumuga, bukize Nyagasani. Ababyeyi bari gusabira abana, hari ababazanye hano, hari n'ababuze uko babazana kubera ubumuga, bakize Nyagasani. Hari abakuzaniye impapuro za rendez-vous hano, hari abakuzaniye amafoto ngo bakirize abo basabira, bakize Nyagasani. Hari abari kukwiyereka kuri televiziyo ngo barebane impuhwe, bakize. Tuzi ko ufite ijambo rimwe gusa Nyagasani. N'abari muri Australia ubakize, abari ku mugabane wa Amerika badukurikiye ubakize, abari muri Aziya, abari i Burayi, abari ku mugabane wa Afurika, hirya no hino baduhanze amaso, umva isengesho rya buri wese, umva isengesho, umva amaganya yabo nk'uko yumvishe amaganya y'umwana wawe maze ukamusubiza Ana na Elikana, ukumva amaganya yabo. Uyu munsi twumvise ko wabagiriye neza. Yesu, ubishatse wadukiza, ubishatse watanga amahoro mu rugo rw'uriya mubyeyi uri kuyagusaba, ubishatse wakwishyura ririya deni ry'uriya mugabo. Yezu, ubishatse wabikora, ubishatse watanga urubyaro kuri uriya mugore uri kubigusaba, ubishatse wakiza sida kuri aba bana bawe bari kubigusaba. Vuga ijambo rimwe. Ubishatse wakiza iriya kanseri yo mu mabere, ubishatse wakiza iriya kanseri yo mu mubiri, yo mu ruhu, abari kubigusaba. Kiza Nyagasani, ubishatse wabakiza. Yezu mwiza, ubishatse watanga amahoro mu mitima. Hari ababuze amahoro y'umutima, hari abadasinzira babuze ibitotsi. Ubishatse uriya muntu uri kugusaba ngo umuhe ibitotsi yabibona. Mugirire impuhwe Yezu, ubishatse, ubishatse Yezu, ubishatse Nyagasani, imishinga hano ku Ibanga ry'Amahoro yatungana. Hari benshi bashaka kuza bakazitirwa no kubura aho bacumbika. Nyagasani, girira impuhwe n'iri Banga ry'Amahoro Nyagasani, aho abana babaza bakaruhuka, bakaharuhukira, bagasabana nawe. Yezu, ubishatse byaba, ubishatse byaba Nyagasani. Ubishatse watanga amahoro muri ruriya rugo rugiye gusenyuka. Hari abari muri divorce Nyagasani, bigeze kure Nyagasani, umwe arayishaka, umugore arayishaka, ariko umugabo ntashaka divorce. Isengesho ry'uriya mugabo Nyagasani, umugore arashaka divorce ariko umugabo ntayishaka. Yesu, ubishatse iyo divorce yavaho. Jya mu mutima w'uriya mugore, kubera inshuti mbi zimugira inama mbi, zikamubwira ngo va kuri uriya muntu, igendere ujye gushaka abandi. Ubishatse wagarura umutima w'uriya mugore Nyagasani, akumve ibyo umugabo amubwira, maze amahoro agataha. Iriya divorce Nyagasani, umugabo arayishaka ariko umugore ntayishaka. Yezu, umva isengesho ry'uriya mugore, hindura umutima w'uriya mugabo maze ave ku izima. Arabiterwa n'ubusinzi, arabiterwa n'ubusambanyi, arabiterwa na za nshuti zimugira inama mu kabari. Inshuti mbi zibasenyeye urugo, inshuti mbi zibasenyeye urugo. Tabara ruriya rugo, Nyagasani. Ariho aragutakambira, ari hano none n'abandi baradukurikiye, hari n'abadutumye. Ni ku bantu benshi banyuranye. Umva iryo sengesho, ni ku bantu benshi banyuranye bari gusaba ngo ukureho divorce, ubakurireho za divorce, ubakurireho za divorce. Yezu, icyo kibazo cya divorce, Yezu, gikureho. Divorce ziteye ubwoba. Yezu, umwanzi ameze nabi, ari gusenya ingo, ari guteza za divorce. Yezu, kuraho izo divorce. Yezu, turagushimira tubikuye ku mutima ibyo wamaze gukora, ibyo uri gukomeza gukora n'ibyo uzakomeza gukora. Tugushimiye abarwayi urimo gukiza. Urakoze, Yezu. Tugushimiye amahoro uri gutanga mu ngo. Urakoze, Yezu. Tugushimiye uburwayi bunyuranye ukijije. Urakoze, Yezu. Tugushimiye ko ugiye gutanga urubyaro. Urakoze, Yezu. Tugushimiye byinshi ugiye gukorera abantu uyu munsi kuri itariki 13 ya mbere y'uku kwezi. Tugushimiye ibitangaza igihe wadukoreye aha hantu. Tugushimiye ingo ugiye guturamo, abo ugiye gutahana nabo, ujye gukomezanya nabo gukora ibitangaza mu ngo zabo. Turagushimiye, Nyagasani. Tugushimiye byinshi byananiranye ugiye guhindura, Nyagasani. Tugushimiye benshi ugiye gutahana nabo. Urakoze, Yezu. Urakoze ibyo urimo gukorera aho, urakoze ibyo uri gukora mu bana bawe. Urakoze, Yezu. Urakoze, Yezu. Urakoze, Yezu. Uri uwo gushimirwa, Nyagasani. Uri uwo gushimirwa, Nyagasani. Uri uwo gushimirwa, Nyagasani. Urakoze, Yezu. Urakoze ibitangaza udukoreye. Urakoze, Nyagasani. Amashimwe ni ayawe, Nyagasani. Urakoze ibyo ukomeje gukora, urakoze ibyo watangiye gukora. Urakoze, Yesu. Aya mashyi ni ayo kugushimira, izo mpundu ni izo kugushimira kubera ibyo wakoreye aha hantu, kubera ibyo wadukoreye, ari ibyo twumvishe n'ibyo tuzumva mu gihe kizaza. Urakoze, Yesu. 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 Tuguhaye amashimwe, tuguhaye amashimwe. Turanezerewe, utanze ingabire y'ibyishimo. Urakoze, Yesu. Utanze ingabire yo gufata ibyemezo. Hari benshi wahaye ingabire yo gufata ibyemezo. Urakoze, Yesu. Urakoze, Yesu. Abo wahaye ingabire yo gufata ibyemezo bishya, urakoze, Yesu. Tuguhaye amashyi n'impundu byinshi. Urakoze, Yesu. Urakoze, Yesu. Urakoze, Yesu. Ayo mashyi ni ayawe. Ongerwa impundu, ongerwa amashyi. Urakoze, Yesu. Ababyeyi bakuha impundu, abagabo bagukomera amashyi. Urakoze, Yesu. Urakoze, Yesu. Shimwa. Mwami.